Izi filime nabujije kuzireba, mbabwira ngo ni filime zo kwitondera. Do araza hano, agiye kuryama. Mukecuru Nyirabusoro azimya itara ari, ariko icyo ni igiki? Arikanga. Do arongera aracana, arongera arazimya, yazimya akabona ni umuntu, akongera agacana. Do ngo ariko ibyo ni ibiki sha? Do akabona ni umuntu, akongera agacana, arazimya, aracana, arazimya, arikanga we. Nanjye kigiye kumfata, ariko mwokagira Imana mwana baye hagize umuntu ntabara. Mukecuru Nyirabusoro dore ubwoba. Hey, umva ndaje ndayireba, reka biriya ni biriya bintu ntabwo nabyemera. Dore Nyirabusoro, do yambaye robe de nuit, agiye kuryama. Narababwiza filime ntabwo ari ugupfa kuzira. Do aza kwihengeka mu bantu, mu buringiti, muri bya biringiti bimeze nka karabasa. Do ajya ni karabasasi, niko bavuga sikigariwe. Do uko yakaryamye sasa urimo, do ariko ibyo ni ibiki? Do dore uko yiyoroshe, hari ikintu, nta kintu urimo kumva gikaka gikaka nk'urugi. Ariko sha waje kuyica n'ibiki ndimo kumva? Do hari ibintu biri gukaka hariya, bizimya itara, umukecuru ahita yikanga. Ibyo ni ibiki? Do umva, umva umuvuduko bya biraje, ariko nababwiye nyerekana ipfuki, aripfuka umukecuru, aripfuka. Hari ikirimo kiraza cyamuziye, kandi uyu mukecuru do dore uko yakipfutse, yaripfuka na se. Ariko akanongere ndebe, arongera arunguruka, yarumva kiraza, ntabwo njya kuzapfa nyumva, aripfuka. Buranga arimo arahunga rero, ibigoryi bihita byipfuka. Dore itara uko ryaka, itara ryaka. Do umuriro wagiyemo siriko kubera ikintu kiri hariya cyazimije itara. Mukecuru dore ahari. Do ariko Mana, reka nzajya ngerageze inkore. Do reba, do reba hariya, dore ko umuriro urimo kwaka nabi cyane. Dore do umva, do amanura sasa, reka gukanda, aramanura intuza, aramanura intoki yipfutse, agire acomeke neza, ariko itara ryakaka, aracomeka, kubw'amahirwe riraka itara ko ryaka. Mukecuru akaba atifugwa. Dore ukarebera mu kiringiti mama amashanyarazi. Dore mukecuru ubwoba, Nyirabusoro. Ariko we, ibyo ni ibiki we? Dore Nyirabusoro areguka, abona itara cyaricanye, kiriya gicongeye gicana itara. Dore mukecuru karimo kure, ariko sha ubu kirihera, kirihe icyo kintu cyahoze kintesha umutwe? Kiri do atangira kwisata, dore ngicyo.